Mama njye bazutse yatangara data zutse ya Jesse mbagira ariko bazutse batangara impamvu batangara ntabwo umugabo urimo kubwiriza hani shorongi bamubyaye babyaye akana gasa nabi akana kanyamahane akana kagapagani hari abahungu bitwa ba Christian sinzi niba banyumvise baje hano n'ibyo wabona turi muri secondaire narabakubitaga nkongera nkabakubita nkongera nkabakubita ntawavugaga ba professeur bitwa Maria Maria iyambonye aratangara yatwigishaga ikinyarwanda yavuga amasaku ngamubwira mvanamo urusaku narabakubitaga amatwi nka yamena marasa kava mu mwuka nabene mama baranze turi hano dushaka kubabwira ngo muri Yesu harimo imbaraga narwaraga moko ku rwego udashobora gutekereza nari yarwaraga nko kumuntu arwara marari abanyabagore bakuru hano bashobora kuba batubeshye nzabimenya neza wiko wakize nibaza no mukazana abana hari abantu batwihishamo ariko ari ba ari ba uzashaka mubi wacu mubi wa abanyamurenge ku banyamurenge abanyaga bakiga ku bakiga abanyarusizi ku banyarusizi ari gara hano nayoboye kora rigiye gutora bakora lobbying baravuga ngo tuzatora umunyarusizi wacu umunyarusizi mushi nagira ngo mbibutse ko Yesu atari umushi biteye ubwoba n'isi usambanye imbaraga z'Imana zashoboje kunesha nashaka kubabwira uburyo ibintu Imana idukoramo n'ibintu Imana idukoresha hari ibintu bitubamo bikadutandukanya n'abandi nitumere nk'abandi abantu bararwaye ariko ibyo Zaburi nshya Haleluya Mwami Yesu ashimwe narimaze kwivuga paruwasi yanjye ni Nyarugenge mazina ni Nzaramba Jean Paul ndubatse mfite umugore mfite abana bane abahungu babiri n'abakobwa babiri Imana yarakoze amen hanyuma reka dusome ijambo ry'Imana mufite insanganyamatsiko ya Zaburi 150 murongo wa mbere n'uwa kabiri ariko turaza gusoma n'ibyakozwe n'intumwa tuze gusoreza mu Befeso muri konseri sinjya mfata umwanya munini ndihuta cyane kandi Imana irashoboza mu izina rya Yesu Zaburi ya 150 mushimire Imana hera hayo nibyo mwishimire mwisanzure ry'imbaraga zayo mwishimire iby'imbaraga yakoze mwishime nk'uko bikwiriye gukomera kwayo kwinshi tuvuge ngo amen ndatinda cyane kuri iri jambo tuyishimire iby'imbaraga yakoze amen hanyuma dusome ibyakozwe n'intumwa 1:8 ibyakozwe n'intumwa 1:8 ndaza kuvuga ku mbaraga z'Imana byakozwe n'intumwa 1:8 haravuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira kandi muzaba abagabo bo kuma mu Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugera ku mpera y'isi amen dusoreze mu Befeso 3:20 Abefeso 3:20 aravuze ngo nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo tuvuge ngo amen hanyuma isanganyamatsiko twari twayibonye ndatekereza ko no mu gitondo mwayizeho no kwishimira iby'imbaraga Imana yakoze
Amen. Hanyuma kuba turi hano twese, kuba turi hano twese biragaragaza ko hari imirimo y'Imana yakoze. Imana nihagwe icyubahiro. Abaririmbyi kubarinda bakora rivovajire kuba bari hano, imyaka bamaze mu rusengero bakora ubutumwa bwiza, bavuga ubutumwa bwiza. Ni Imana yabarinze twese kuba turi mu muhamagaro, ni Imana yabanye natwe. Natwe abaje kumva ubutumwa bwiza, ni Imana yabanye natwe. Imana yatugiriye neza. Amen. Ndifuza kuza kuvuga ibintu by'imbaraga Imana yakoze ariko ikorera twebwe. Hanyuma sabantu bose bashobora kumva icyo Imana yakoze. Ibundi ibyo Imana yadukozeho bigaragara sibyo binini cyane, ahubwo ibyo yadukozemo nibyo binini cyane. Haleluya. Haleluya. Kubandi Jean Paul wambaye gutya, wambaye costume, wambaye urukweto, kumubona nsa siko nahoze. Nari undi muntu undi. Ariko kubandi meze gutya hari ibyo Imana yakoze. Ariko ibitagaragara mutabona nibyo bikomeye kuruta ibigaragara. Haleluya. Haleluya. Njye simvukira hano muri iki gihugu, mvuka ahandi hantu, muranyumva? Navukiye mu mahanga ariko ahantu nakuriye n'ahantu navukiye umbonye magaze gutya wagira ngo niko wagira ngo navukiye nyine ahantu hasobanutse cyane. Ariko uburyo bwose ku bantu banze twabyirukanye baranzi bamwe, ariko abambona bashobora gutangara. Haleluya. Haleluya. Ariko bashobora gutangara bagatangaranwa nanjye ngatangara. Ariko sinatangazwa n'ibigaragara Imana yankoreye bigaragara, ahubwo nje wiyize. Yesu ashimwe. Nje Yesu ashimwe. Nje nangazwa cyane n'ibyo Yesu yankozemo njewe. Amen. Amen. Buriya abantu yombe amakostime gutya, ibintu bigaragara hanze, n'abantu babyina gutya, n'abantu batuye muri amazu murimo uyu munsi, ibintu nijyo n'ibintu bikomeye Imana yakoze. Ariko kandi hari ibiruta ibyo Imana yakoze. Haleluya. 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 Kukugira umugabo w'umutima mwiza warahoranye umutima mubi n'iby'imbaraga Imana yakoze. Abanyu bise amen. Amen. Imbaraga Imana yakoresheje Abisiraheli bari Kanani bamaze kubaka bamaze gutura ni nkeya cyane, ahubwo izo yakoresheje bavana mu Egiputa nizo zari nyinshi cyane. Umwami Yesu ashimwe. Umwami Yesu ashimwe. Ndaza kwisobanura cyane kugira ngo munyumve neza. Kukugira umugore usa gutyo ushobora guhagarara imbere y'umugabo wawe ukamwubaha, hanyuma ukarera abana beza mu kinyabufura utozwa na Yesu, muranyumvise? Ni iby'imbaraga zikomeye cyane, kuko hari abandi bagore bahereza abana babo urwarwa. Hari umugore wazamuye ibiganza yabikoze, yagize neza cyane, Imana imuhereze umugisha. Amen. Amen. Kubura umugore uba mu rusengero ni iby'imbaraga zikomeye cyane. Kubura umugore utari ku muhanda ukabura umukobwa uri mu rusengero ni iby'imbaraga zikomeye cyane. Hari abandi bakobwa bari mu muhanda banywa urwagwa bakanywa mitsingi bakarara mu rusengero bakicuza bakongera bakaba imbohe z'ibyo byabagize imbata, ariko kuba Yesu yaragukuyeyo ni iby'imbaraga zikomeye cyane. Uyu munsi kuba utarara mu kabari ukarara mu masengesho ni iby'imbaraga zikomeye cyane. Harimo abantu bari muri iri teraniro bibaza ngo namera nka runaka gute, nabaho gute, nanjye nezeza Imana nkahereza Imana icyubahiro, sintwarwe n'ibyaha, simbatwe n'ibyaha. Hari abantu babyifuza byabagoye, ariko abantu batsinze icyaha Yesu yabakoze n'ikintu gikomeye cyane. Amen. Haleluya. Yego. Imbaraga Imana yakoresha ikubakira etaje ni nkeya cyane kuruta imbaraga yakoresha ikuvana mu kabari. Imbaraga Imana yakoresha
yakoresha igukorera ubukwe ikakubakira rwa rugo rusa kwakundi ninge ya cyane kuruta imbaraga za kukiza icyacu busambanye. Izo mbaraga Imana ikoresha rero idukura hariya itwubaka mu buryo butagaragara mutagaragarira abantu, ariko ukajya wumva urishimwe imbere y'Imana. Amen. Hallelujah. Ukabugenda mu muhanda isi ntakikurega, Satani nta nica kurega, nta butunzi bwa Satani ugira, nta butunzi by'isugira, ahubwo warabaye kiremwa cy'Imana gusa. Abanyumvise amen. Abanyumvise amen. Kubera ko Imana yadukozemo ibintu, Imana yadukozemo ibintu bikomeye biremereye, kandi Imana yagize neza. Yarakoze. Yesu ashimwe. Umwami Yesu ashimwe. Ntabwo ndi buvuga ibintu byinshi, ndavuga ikintu kimwe gishobora kuba kirimo utuntu tubiri gusa, hanyuma mbabwira ibintu Imana yakoze by'imbaraga. Haleluya. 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 Nuko yafashe umugabo nkanje, ifata abagabo nk'abariya, ifata abagore nk'aba, ifata abantu bari mu iteraniro, itugira abantu batandukanye n'abandi bantu. Haleluya. Haleluya. Mu bushobozi bw'Imana no mu mbaraga zayo yaradufashe idusohora mu bandi. Iratubwira ngo mwabagabo mimunyize mbatandukanije n'abandi bagabo b'i Kigali, n'abandi bagabo b'i Shorongi, n'abandi bagore b'i Kigali, n'abandi bagore b'i Shorongi, n'abadukurikiye mu bandi bari mu bihugu. Imana iducomora mu bandi, itugira ubwoko buturi kwabwo. Iravuga ngo muzaba ishyanga ryera, muzaba batambyi, muzaba abana banjye, muzajya mwona amashereka yanjye. Mugira abandi bonka amashereka y'isi, Imana twebwe yadutandukanije nabo twona amashereka ya Yesu. Amen. Haleluya. Kandi haleluya. Yego, ntabwo Imana yadutandukanije n'abandi, ntabwo yadutandukanije n'abandi ibintu musho abantu ntabwo babishurirwa, abantu ntabwo babyumva. Imana yadukozemo akazi gakomeye. Amen. Amen. Yadukozemo akazi gakomeye. Twe twakuze data adusomya kuri Pierre, tubyiruka adusomya ku muheha w'urwagwa, ariko abo tubyaye none tubahereza icyayi. Ko mutanyumva? Twebwe abo tubyaye ntitubaha urwagwa n'imigati, abo tubyaye tubaha igikoma, abo tubyaye tubaha amata. Amen. Amen. Kandi amen. Mwami Yesu ashimwe. Eh, na Imana ntabwo Imana ashatse kutwambika amakostime gusa. Ntabwo Imana ashatse kutwambika ayo makanzu y'amayuniforme n'amakaravati. Ntabwo Imana yashatse kuduhereza amamodoka gusa. Oya. Yashatse gukora ibintu biruta kuduhereza amamodoka. N'abatinganye batunga imodoka. Ko mutanyumvise? Muranyumvise? N'abanyabyaha batizera batunga imodoka, ariko Imana yashatse kudutandukanya ku buryo umuntu umupagana avuga imodoka nanjye nkayivuga, akavuga inzu nanjye nkayivuga, ariko ibyo avuga bigashira, akavuga akongera akavuga akaba yanaduseka akatubwira ngo iyo Mana musenga sinyisenga, ariko ayo mazu murata natwe turayafite, ariko twebwe tuvuga ibiruta amazu, tukamubwira ngo twebwe uretse n'amazu tuyasinziramo tukabona ibitotsi. Arabanyumvise buriya? Mwanyumvise? Avuga imodoka, hanyuma akakubwira ngo wowe njye sinsenga, mujya mu materaniro nkajya muri siporo, iyo Mana itanga imodoka sinyisenga nanjye ndayifite, ariko umwana w'Imana akamubwira ngo nubwo dufite imodoka zisa ariko njyewe numva amahoro yo muri Kristo Yesu. Kandi wowe ntiwayavuga ntabwo uyazi, ariko ibyo Imana yadukozemo yatuhaye amahoro. Amen. Haleluya. Haleluya. Reka mbabwire ibintu bikomeye, habaho imfubyi z'abapagani hakabaho n'imfubyi zikijijwe. Nibyo? Habaho imfubyi zikijijwe n'izidakijijwe. Ariko imfubyi zombi zirimo ziraganira, ikijijwe n'idakijijwe. Muranyumvise? Ikijijwe iramurenze, yongeye iramurenze. Imurenze kubera ko yahawe isumbwe ryo muri Kristo Yesu.
Chabanyu visi amen. Abantu badafite Yesu hano baragowe, baragowe. Ikintu Imana yadukoreye gikomeye muri Yesu. Yadutandukanije n'abandi bantu. Bazatsa natwe tukazatsa. Bazamuka hari ibintu. Urumva hari ibintu nyine baro. Hari ibintu abantu batekereza bakavuga bakavuga ngo kera twageraga ibishwangarara bya bindi n'ikimuri. Kwakunde bacanaga mu cyaro. Ibishirira oya, ikishirira ntabwo ari cyo. Ekada n'ikimuri cyangwa n'ikindi kintu kimeze ukuntu gihe. Bya bindi batwara nyine ariko igishirira nanye ndakize. No rubingo se? Ah, abantu babaye mu cyaro se ko mutabivuga. Aha, icyo. Ukacyatsa ukagenda umurika kugira ngo ubuzima nyine bukomeze. Ariko rumuntu akavuga ngo kera twacanaga ibyo, none dusigaye dukora ku giku. Ibyo ni bito ibintu ibinyimana dutandukanije ni bito cyane. Hari n'abapagani bacanye ibyo ariko n'ubu bakora ku gikuta. Nabo bakora? Umuntu akavuga ngo kera twararaga mu mirago cyangwa inshinge, none dusigaye turara muri dodoma. Ibyo ntabwo barokore babivuga ku rwego urwo ngurwo rusa n'ubwo abapagani. Ibyo barokore barabikora n'abapagani barabikora. Ariko iyo dodoma hari abantu bayigeramo rikarinda rica. Akanu yareba. Ariko hari muri Kristo Yesu. Bavuga ibirenze dodoma bakavuga ibirenze gukora ku gikuta bagakora ibirenze. Ibyo rero nibyo by'imbaraga Imana yadukozemo. Ntabwo umugabo umeze nkawe umeze nkanjye abantu bizera Yesu. Haleluya. Haleluya. Mama nje bazutse yatangara, data zutse ya Jesse mbagira. Ariko bazutse batangara. Impamvu batangara. Ntabwo umugabo urimo kubwiriza hano ishorongi bamubyaye. Ah, babyaye akana gasanari, akana kanyamahane, akana kagapagani. Ariko bansanze nimo ndabwiriza bakazuka, batangara. Bakavuga ngo ni izihe mbaraga zakugizuriye, ni imbaraga zo muri Kristo Yesu. Batangara. Hari abahungu bitwa ba Christian sinzi niba banyumvise baje hano n'ibyo babona. Turi muri secondaire narabakubitaga nkongera nkabakubita. Ntawavugaga ba professeur bitwa Maria iya mbonye aratangara. Yatwigishaga ikinyarwanda yavuga amasaku nkamubwira mvanamo urusaku. Kacyiru FBK hari urimo? Ninde? Kacyiru. Ishuri ry'Ababatisita. Bien, nguri emerita arahari. Yansanze kwishuri. Oya, emerita wowe wambonye nkijijwe. Wowe waje kuri secondaire nkijijwe. Ndabyibuka. Waje udusanga turi muri groupe de prière tusenga. Ntabwo nzi. Mariya yavugaga amasaku, ntabwo yari yavugaga agiye nize mu mahanga. Kavuga amasaku. Nkahita mureba amaso nkamubwira ngo mvanaho urusaku. Akibaza ibintu agiye gukora muri classe bikamuyobera. Kataha bakanyirukana nkataha. Kugira ngo nariye discipline. Ariko mu bintu Imana yadukozemo bikomeye. Muri Yesu twigisha ikinyabupfura. Ko mutanyumva. Iki? Cye baba we. Hari umuhungu ejo bundi wankubise. Arankubita. Hari muri 2015. Nayo ko no. 2016 nakoraga kuri Meridi. Araza nsanga nambaye agashati k'umweru arakubita. Ndamwihorera arongera arakubita ndamwihorera bwa gatatu agiye gukubita ndigendera tamose umubiti iki namwitaje ariko kugira ngo abadayimoni atabazuru uramuhora iki ngo ndumva nta gukubita gusa ndamubwira umubisi igihe cyiza Yesu yarakoze ibintu bikomeye muri njyewe ubundi nakamubwiye ngo uzabaza bitwa ba Kristo narabakubitaga amatwi nka yamena marasa kava mu mwuka Nabe ne mama baranze. Turi hano dushaka kubabwira ngo muri Yesu harimo imbaraga. Ndamubwira sawa papa igendere uba mahoro. Unkubise igihe cyiza. Igihe Yesu yafashe amaboko. Tagenda ndigendera nigendera ku rusengero. Christian we yarambwiye rimwe twari muri P6 tukigarin 2014. Arambwira ngo ariko abantu bavuye hanze muri rata muri Ndabwira ndaje ngwere ku byo twirata. Ndamuhonda. Amara sarava. No, ejo bundi yarambonye hari ukuntu zaburi yandikaho nimero zanje, harandeba, arampamagara, arambwira ngo nakubonye kuri YouTube. Byagenze bite? Arambwira ngo ndabwira ngo wabaye pasteur.
ndabwira Christian wa wundi nakubise ngo wa wundi mbabarira ati mbabara sinakubonye ngo gusaba imbabazi narakijije arambwira ngo ndabibonye warakijije Yesu yadukoreye Yesu yadukoreye ibiruta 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 ibyo abandi batunze hari ibyo abapagani bavuga natwe tukabivuga ariko barokore yaduhaye ibyo abapagani batavuga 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 Amen. Sindi iki. Wo uvuze ngo uvuze ngo abaye bubu 2,250 bubu bu bu na pagani barazifite. Kuvuga ngo abaye costume 2,200 kwivuga yivuje aho wayiguriye n'abapagani barayigura. Ugendera muri jipe n'abapagani barazigendana ariko mubwira ikintu kimwe batagira. Batabonye batarakorwamo abarukore abarukore ibyo bintu byose Yesu yarabitwemereye n'inyongera ariko yaduhaye undi mugabane abanyu bise amen abanyu bise haleluya bubu bubu agatambaro keza ka ni jipo nziza n'igitenge ki kari kuri gashindi Ana. Ha. Wenda ramashimwe nyine abantu ba hari amashimwe abantu bavugira imbere y'abantu ariko Imana ikakureba ikavuga ngo yabana wari ufite yaba waruzi ko turi kumwe nkureba wagacecetse. Imana ibane nawe. Narevuze ngo Imana ibane nawe. Amen. Nizo nicyo kintu Imana yaradutandukanije. Nicyo kintu Imana yakoze yafashe abantu barabwira ngo ale ni muveyo ifata abantu bose babanyamoko bagira umutima mubi bagira n'ubugome bw'amoko hanyuma ituvanayo itugira ubwoko bw'Imana amen narwaraga amoko ku rwego udashobora gutekereza nari yarwaraga nko umuntu arwara marari twegena n'uko twari tuzi ikintu hatuzasanga abantu twari tuzi ko tuje kuba mu gihugu kitabamo abandi bantu kizabamo abantu bamwe barwanye bagatsinda bakifatira igihugu tugeze 9 kandi hano dusanga abantu turabirwara dusanga abantu kumva n'amateka yuko bishe n'abandi bishe na bene wacu turabirwara ariko kubyina hano kiri umuhutu w'umugome ko mutanyumvise Ariko kubyina hano uri umututsi umweza nguni nta kinuzi Yesu yakoze ntashimwe ufite somaranye bise buriya ntaryo hari abantu bafite amashimwe yuzuye kuba ngo njye bintu nabirwaye none narabikize kandi kibikwerekanye ndeba abagore bakuru hano hari abafite abana namwe Abanyabagore bakuru hano bashobora kuba batubeshye. Nzabimenya neza uko wakize. Nibaza no mukazana. Abantu hari abantu batwihisha ariko ari ba ari ba. Uzashaka mubi wacu, mubi wa. Ah, abanyamurenge ku banyamurenge. Abanyaga bakiga ku bakiga. Abanyarusizi ku banyarusizi. Ari gara hano nayoboye kora rigiye gutora bakora lobbying baravuga ngo tuzatora umunyarusizi wacu umunyarusizi mushi ndagira ngo mbibutse ko Yesu atari umushi ntabwo Yesu ari umunyarusizi Yesu ni umwana w'Imana naramwizeye bafite ubushobozi bwo kuba abana biki Abagore bakuze n'abagabo bakuze hano ari giye batujije ariko bakatujije mu makorasi uzikurinda mana we kota mutanyikiriza mana we nabarebye hano ariko mukazana ibi bintu wabivuguruzi ubonye mukwe ibi bintu wabivuguruzi kandi nabwo ari ibyo genda bonye n'abantu bica ubuko bicara hariya abana babiri berekanwe babiri undaramubwira ngo njye ibintu bakutuzaniye hano ntabwo ari byo
Ya mugore ntabwo siwa mu bwoko bw'iwanyu bazakwirukana mu kazi. Umuhungu araza gukora buvugurura burapfu. Kandi agiriwe inama n'umuntu wicara hari apana hari ahantu kereke pare hari. Kwereke abantu bicara n'ibintu ariko ari ibintu Yesu yadukozemo. Ibishimbaraga ushobora kugaragara imbere y'abantu imbere y'Imana. Kumva kumva nta migozi nta bintu bikuziritse. Then ufitiye satani kuburyo utavuga satani akakumwaza oya ukavuga ukumvira ifyari y'ibyo uvuga kubera kuzi icyo Yesu yagukozemo se bakuzaniye umukazana batangira kuvuga ngo aho kubaza wasengera wamubaza aho avuka ki wamubaza paruwasi asengera mukobwa wanjye uriya muhungu wacu se paruwasi asengeramo ni iyi wamubaza ngo ahubwo avukahe abantu bararwaye ariko ibyo duhagarara hano tukabyina tutari abahutu tukabyina tutari abatutsi tukabyina tutari abatwa ahubwo tukabyinira imana data nk'abana b'imana haleluya haleluya rekansozi ndiyo sezerano nabahaye ko natinda amen simuranyu bise yavuze ngo ashimira imana nabonye promotion nabonye nabo ni bito ibyo imana irabikora twego barukora icyo turusha abandi nuko tuvuga yuko ari imana yagize gute ariko nitura ariko sibyo bidutandukanya nabo ariko Yesu yazanye itandukaniriza aravuga ngo njewe abava mu bise byanjye bazaba ari abantu batandukanye mwana igafata gakobwa kagacungura kagahagakiza kakakobwa kakanyamahanga kavuga akana kagakobwa kacu kakamubwira ngo njewe ibintu Imana yanyuzemo biteye ubwoba biteye ubwoba n'isi usambanye imbaraga z'Imana zashoboje kunesha amen n'imbaraga zikomeye reka mbabwire kubera ko ijambo umwanya ushiranye n'imbaraga twebwe zituzaho Yesu ashimwe umwami Yesu ashimwe mugihe isi yose yubaraye ipfukamye abana b'imana bakavuga ngo twebwe ntabwo tuzapfukama n'imbaraga ziza twazivuze n'imbaraga ziza abantu bari i Babuloni abayuda baguye bakabyibagirwa bagapfukama ariko hakavamo bamwe imana yatandukanije n'abandi bakavuga ngo imana dukorera twebwe ibasha kudukiza mu gihe abandi bubaraye bo bagahagarara amen nkunda indirimbo mwaririmbye uburyo imana dutandukanya n'abandi nshobora kudutandukanya n'abahanuzi baguye bapfuye yesu ashimwe kakubwira ariko undi kamubwira ngo wowe kubera imbaraga z'imana twavuze ngo icyakora muzahabwa iki hari n'ijambo twavuze ngo nkuko imbaraga zayo ziri ziduko naje nsoze nsoze mu gihe isi yose yunamye yapfuye nabi indirimbo mwaririmbye abami ba mbere ego mu bice ni 17 Yesu ashimwe umwami Yesu ashimwe umwami Yesu ashimwe umugore witwa Yezebeli igihugu yari yagifashe imyaka 22 nimusoma neza muzasanga ngo Yezebeli yari yarafashe imyaka 22 nibiri usoma neza kuva kuri Etibali kwa se amuvanayo Ahabu iyo myaka yose 22 nashaka kubabwira uburyo ibintu Imana idukoramo n'ibintu Imana idukoresha hari ibintu bitubamo bikadutandukanya n'abandi nitumere nk'abandi abanyu bise amen
nibintu bitubamo hanyuma umuntu umwe niyo yaba umukobwa umwe niyo umuhanuzi umwe akazana impinduka ahantu akavuga ngo njye w'Imana ndayivugira ndayikorera abyuka mu gitondo reka munyumve neza abyuka mu gitondo were kuri 17 abami ba mbere abyuka mu gitondo aravuga ngo njyewe ibintu bimaze iminsi mu gihugu ndabyanze ndabya erega no kuvuga ndanze no murimo w'Imana mugira ngo ibintu byose abantu bose barabyemera rega iyo abantu bavuga ngo barakijijwe n'ibintu bitengewa mu ndebe iyo abantu bavuga ngo barakijijwe ariko bakemera ibintu byose hari urwego rw'agakiza batazi ariko ndashaka kubabwira imbaraga z'Imana zidutera kuvuga ngo ndanze abanyu bise amen kandi amen mu gitondo aravuga ngo ngiye kwa habo abandi bahanuzi baramubwira ngo ntabwo ujyayo Yezebeli uko yatugize twese hano abahanura katwica twijije hano ntahujya arababwira ngo niba Imana Imana duvugira dukorera haleluya haleluya niba ari yunzi ya satinyanje itukura niba ari yunzi yabanye n'abisirika ikabavana kwa farao ikabahereza igihugu niba ari yo mwebwe mwanyigishije Eliya yari umwana yari umusore mutoya niba ari yo mwanyigishije ufite imbaraga ndagenda nyivugire kuko uta Yezebeli imbaraga iramurusha imbaraga haleluya haleluya mu gitondo aragenda abwira Ahabu aramubwira ngo nonaha nje ndahagarika imvura n'ikime ndabihagaritse nonaha bizongera kuboneka muri iki gihugu igihe nzabitegekera amen mungu aragenda ngo ahindukiye Imana aramubwira ngo Eliya ibyo uvuze ndabikoze ibyo uhamije ndagushyigikiye wisubira Serefati hitujye ku kagezi Kereti nzagutunga nzabana nawe abantu b'Imana idutandukanye n'abandi haleluya haleluya imyaka 3 baramubura n'amezi 6 amafaraba baramubura Imana aramubwira ngo va hano kuri mupfakazi genda uhure na Ahabu aragushaka aragenda uhure na Obadiya ndihuse Obadiya aramubwira ngo muntu w'Imana umwami yarakubuze yarakubuze aragushaka areba Obadiya mu maso aramubwira ngo uwo mugabo uwo mwami Ahabu niba ashaka genda umubwira sanga aha agira gute Hallelujah. Ndaramubwira ngo ndakuzi. Nuko uwiteka ashobora kukugurutsa ugahita ubura. Kandi nakubura banca umutwe. Ndaramubwira ngo ndakubaha Obadiya. Ndanakuzi. Ntabwo ndi bugende mubwira nsanga. Amen. Amen. Reka nsoze mbabwire abantu bose b'amanyamadini bose bashobora guterana nuko duteranye. Ariko abantu b'Imana bagira umwihariko ndabagize uko ndimo ndababwira ikintu kimwe cyonyine ni byinshi ariko abantu b'Imana bagira umwihariko wabo haleluya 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 umugabo araza witwa Ahabu Ahabu yari iki yari umuturage yari umwami yari inde yari umwami ahura n'umugabo utambara ahura n'umugabo utambara mu gatuza imwemwe imwemwe ngo zabaga hejuru umugabo utagira urukweto umugabo wambaye akantu kishabure yakenyeje konyine ahura n'umwami ndaramubwira ngo twarakubuze n'amapfa wacanye umvuye umugabo umvuye umugabo ijambo yasubije umwami aramubwira ngo sinje ni wowe n'inzu yaso uni nduvuze abwiye ndi mugiye twebwe n'inkera gutabara utayireba mu maso Tutimagine n'inkera gutabara ikubwiye ngo ntabwo musenga none aha muhite muta n'ukuri mwazinga imikeka mu gata umuntu w'Imana ntago ari kubyina hano umuntu w'Imana arahenze ibintu Imana dukoze mubi ntabwo ari ibi birenzi bigaragara ibyo yadukoze n'imbere n'ibyo bikomeye mwama aravuga ngo sinumva ntago numva abahanuzi bose bari bari mu muvumo abantu bose baracecetse aka kagabo katambara inkweto karasubiza umwami ngo nje n'inzu ya data
kanda neba mu maso atanahumbya atahumbya nyine nuko iki murimo kiruti kiri mu mwami abanyubise amen abanyubise haleluya ndaramubwira ngo ndatangaye sinarinzi ko muri iki gihugu nabona umugabo umbwira gutya urimo Yesu niwe wabikora wenyine uko Yesu aruta bami bose ikiri muri Eliya kiruta ikiri mu bisi abanyubise muvuge ngo amen abanyubise muvuge ngo amen hanyuma umugabo aramubwira akibitekerezaho aramubwira ngo tujye Karumeli dusenge wowe ahawe ufata abagabo bazi gusenga tujyane Karumeli nanjye nzaba mpari ejo saa tatu duhurireyo muzatamba muzabaga ikimasa cyanyu hanyuma nanjye nzabaga ikimasa cyanyu mwebwe muzasaba imana yanyu umuriro nanjye nzasaba imana yanjye umuriro iyanjye nitsindwa nzasenga iyanyu namwe iyanyu nitsindwa nzasenga nzase nitsindwa namwe muzasenga iyanjye ahabu abyemera vuba atazi ko Eliya yamushyize mu mutego ariko Eliya arashaka iki arashaka kugira ngo icyubahiro cy'Uwiteka kigaragare yihuta vuba abwira Yezebeli arambwira ngo wa mugabo ndamubonye wa mugabo watwimye imvura ndamubonye none aravuze ngo tujye gusenga Yezebeli ntabwo abantu benshi babizi keretse babyize Yezebeli yagiraga abagabo 450 ngo 400 bashera 450 bande ba Bayali bari abantu bari Eli abantu batoranijwe bazi kuroga apana ntabwo bari abagabo 450 bari abagabo basanzwe bari abantu batoranijwe bize kuroga abaprofesiyoneli mu kuroga bagiye kurwana nkuko ejo Jehova Jire yaje kuri uyu musozi kugira ngo igaragaze icyubahiro cy'Imana Eliya aravuga ngo icyubahiro cy'Imana ndakigaragaza nshatse kubabwira ngo Imana ibasha gukora cyane cyane iruta ibyo twibwira n'ibyo dutekereza kuko imbaraga zayo ziri zidukoreramo apana apana Imana izidukoreramo twebwe nizo zimanifesta Imana ntabwo ari Imana yigaragaza ahubwo Imana yigaragariza muri twe amen amen minota yawe we rebe bari bambaye ishabure ishabure barayambara barakenyera 850 baraza bajya ku murongo saa tatu ziragera Eliya arabareba imwemwe ziri hejuru atambaye ariko umugabo utambaye ariko ufite Imana abanyubise haleluya araza arabareba arabihorera 1, 2, 3, 100, 200, 250 baratonda arabareka baratonda bazana ikimasa cyabo Eliya azana ikimasa cyiwe ariko afite mu mutima gushaka ku expose Imana kugaragaza Imana Imana itazwe Imana yibagiranye imyaka 22 ishize araje yigaragaza araje yerekana abanyubise haleluya arababwira ngo mubanze arabanza abwira abantu bose baje ku musozi nkuko mwaje ku musozi arababwira ngo muzageza he guhera mu rungu abangabo uyu munsi niba Uwiteka ari we Mana muramukorera kandi niba ari Bayali muramukorera arashekeka ngo ntihagire irindi jambo avuga arababwira ngo nimutangire ni mwebwe benshi baratangira Bayali duhereza umuriro Bayali duhereza umuriro uyu Mungu aragenda yicara ahantu abanyubise muvuge amen murakoze cyane aricara arabyita arabihorera Bayali duhereza umuriro sayire ziragera Bayali duhereza umuriro ariko twabuze imvura ariko duhereza umuriro twabuze imvura dupaturure uyu mugabo w'umuturage atatwishima hejuru kabiri bikaba bibirize ariko uyu muhungu araceceka arasenga arakomeza arasenga arakomeza arasenga kugira ngo rata data ubine umuriro kuko wabimye imvura ntabwo ari ku bwanjye ni ku bwawe bima umuriro kuko wabimye imvura kugira ngo icyubahiro cyawe kigaragare kugira ngo icyubahiro cyawe kigaragare data saa sita ziragera arahaguruka arababwira ngo Bayali yabonye amaraso yabonye amarake babikoze gute ntabyo muzi ngwino papa babikoraga gute urwembe umuntu we yitemaga imbere iteme undi muri inyuma nawe akamutema inyuma
undi nawe bakamutema inyuma nabakitema n'imbere abagabo 150 marasaravu gusenga abadayimoni na satani birarushye gukorera satani gukorera abapfumu birarushye kuba murozi birarushye baratemana amarasavuye arababwira ngo ubwo amarasavuye narasubize nimutangire mukabakabe mutangire muhondagure muhondagure bayari yasinziriye duhondagure baratangira bayari kanguka kayari kanguka bayari kanguka bayari baramukangura biranga bayari baramukangura biranga baramukangura biranga bayari asinzira 24 kuri 28 ariko imana yacu ihora ari maso 28 imana Jehova yabazaniye imana tubazaniye ihora ari maso arababwira ngo ubwo munamukanguye ntiyumve ubwo mumukanguye ntiyumve bibaye saa 9 arababwira ngo nimumbise bajya ku ruhande n'amaraso baremye imana yaratsinze imana yaratsinze gukorera imana ntako bisa kubaha imana ntako bisa imana yaratsinze ngo asane igishandiro cy'Uwiteka akoresha amabuye 12 kuva kuri Rubeni kugeza kuri Benjamin amabuye 12 ngo arubaka aravuga ngo aya mazina nayo mwari mwarayatesheje agaciro mwarazanye Bayari ngaruye bene Yakobo ndabagaruye ngo acukure impavu amenya n'inyungu 12 ngo arabareba ngo umutima we ngo ugire ibyishimo ngo yuko agiye kugaragaza Uwiteka aravuga ngo Mana ya Aburahamu Mana ya Isaka na Isiraheli uyu munsi wimenyekane ko ari wowe ma nanjye nkaba ndi umugaragu wawe kandi nkaba mbikoze ku bw'icyubahiro cyawe imana ngo imanure umuriro ukamya byose ngo abagabo ngo babivuga inshuro ebyiri abagabo n'abagore baje Karumeli bose ngo barapfukama bavuga rya jambo ryiza ngo Uwiteka niwe mana Uwiteka niwe mana abantu b'imana bagira imbaraga zibakoreramo zidutandukanya n'iz'abandi mwakira ijambo ry'imana banama dusenge hanyuma tukomeze twumve indirimbo ndashaka kugira ngo uyu munsi uhitemo imana uzakorera niba ari Bayari niba ari abapfumu niba ari ubusambanyi niba ari ubusinzi cyangwa niba ari Uwiteka akaguhereza imbaraga zigutandukanya na rubanda zamura ikiganza tugusengere ushaka kwakira Yesu ushaka kwakira Yesu uyu munsi bimenyekane ku Uwiteka kuri musozi wa Sharoni ari we ma zamura cyane zamura cyane uyu munsi wihamye uvuge ngo Yesu ndakwakiriye ni wowe mana bakorera ntiturushye haguruka haguruka mu mwanya wawe abakozi b'imana baze abakozi b'imana baze tubagote tubasengere dukomeze twumve ijambo ry'imana biciye mu ndirimbo zamura cyane uvuga ngo uyu munsi sinzongera kujya mu bapfumu uyu munsi ndakwiye ubusambanyi ndakwiye ubusinzi ndakwiye ibya cyacamoko ndakirekuye icyaha kingira imbata ndakirekuye wararushye kubera kujya mu bapfumu ariko kwa Yesu hari umuti kwa Yesu hari umuti w'amara kwa Yesu hari amahoro wabuze hari imbaraga z'imana zikorera mu bizera uyu munsi nawe wahabwa mutere intambwe mwege mwahagurutse n'abandi mukomeze muze n'abandi dusengere mu mutima tuvuge ngo mana uyu munsi udutabare uyu munsi uturengere uyu munsi nimuze mama nimuze kuri mukeka dore barimo barategurira hari n'utwatsi nta kibazo hari utwatsi twiza abantu nibaze bikubita imbere ya Yesu nibaze abana batoya barorere haza abantu bakuru keretse uwageze imyaka 12 ashobora guhura na Yesu abandi mufite uburyo muzabaganiriza mukabafasha ariko abantu bakuru nimuze Yesu ababohore nimuze Yesu abakize nimuze ababohore nimuze abakize ibyo turimo tubashimira twebwe abarokore ntabwo dushima nk'ibyo mushima twebwe tubishimira ariko hari ibindi dufite
twebwe amazu turayafite n'ayo mamodoka turayafite ariko twe ntabwo dushima ibyo gusa twe dushima ibiruta ibyo abantu batekereza dufite ishimwe abapagani batagira mwaje abakozi b'Imana njyewe sinjya ninda sinjya ninda ntabwo ninda njyewe njyewe nakira Yesu mu giterane nari ndimo nafukamye njyenyine sinjya mbitindaho nafukamye njyenyine mvamo umukozi w'Imana nta kibazo ngira njyewe cy'abantu benshi cyangwa bakeye niba wumva Yesu yakuruhura nawe uzaba muri ikiganza Yesu agufitiye agufitiye amakuru meza arakubwira ngo ndakuruhura urarwaye wagiye mu bapfumu wabuze igisubizo urarwaye wabuze uko bigenza wabaswe nicyo cyaha ariko wabuze imbaraga zagukurayo ariko turakurangiye umugabo witwa Yesu hari imbaraga yaguha hari imbaraga yakorera muri wowe iko baturubwo batabwicaha wa musorewe Yesu Yesu arabizi ko wabaswe n'ubusambanyi n'ubusinzi wa mukobwa we busambanyi bwarakubase n'ubusinzi ariko hano hari imbaraga z'Imana zakubatura wa mubyeyi we hari imbaraga zikubase zigutwaza igitugu ariko hano turimo turakubwira imbaraga za gukorera imbaraga zakubatura imbaraga zagukiza ukaba icyaremye gisha Yesu aguha umugisha Yesu aguha umugisha Yesu aguha umugisha ndakurindiriye ndakurindiriye mfite umunota umwe wonyine wo kugutegereza hanyuma tugasenga tugasenga kandi turasenga Imana ni nziza Imana iradukiza Imana iratubatura ngwino tugusengere ngwino tugusengere mukobwa ngwino tugusengere ngwino tugusengere ngwino tugusengere ngwino tugusengere hari imbaraga zagukiza imbaraga zagukiza icyaha ziri muri Yesu ziri muri Yesu ntabwo icyaha bakijyana kwa muganga ngo gikire ntabwo icyaha bakijyana ntabwo bakijyana ahandi hantu ngo gikire kandi cyakugize imbata kikubuza amahoro ubuza amahoro biravuga ngo ni amahoro y'umunyabyaha niko Uwiteka avuga ubuza amahoro kandi ijambo ry'Imana ryagutsinze ariko tsinda Satani utsinda ayo majwi uvuge ngo ndagiye tsinda iryo jwi rikubwira ngo icara ibwire ngo ndagiye Satani ndekura hanyuma uhituza tugusengere nawe nguhaye amahirwe yindi munota zamura cyane uvuge ngo ndagiye ndagiye bansengere zamura Yesu aguhereza umugisha kandi Yesu abane nawe ndasenga hanyuma nimara gusenga undi mukozi w'Imana umwe arasenga Imana hanyuma sengera abantu twese kugira ngo Imana itugirire neza hano hari imbaraga z'Imana zirakora kandi zikabigaragaza Mana ndagushimiye uri Uwiteka ni ryo zina ryawe uri Imana yagaragaye Karumeli kandi bigaragara ko utsinze utsinda ku mugaragaro utsinda Bayari ku mugaragaro no kuri umusozi wa Sharongi uratsinze no kuri umusozi wa Sharongi uratsinze no kuri umusozi wa Sharongi uratsinze ugaragaye kuri Imana idatsindwa ugaragaye kuri Imana idatsindwa uyu mwene data mushiki wanjye uhagurutse ndakarabaje imbere yawe bigaragaye ngo uratsinze satani turamunyaze satani turamunyaze abadayimoni turabanyaze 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 ubwami bw'Imana burungutse buratsinze ubabature imbaraga z'icyaha ubabature imbaraga z'ikibi mu izina rya Yesu turabakumurikiye ubandike mu gitabo cy'ubugingo kandi ubaye imbaraga zitsinda icyaha barimo baragona zaraganwa natwe ubugingo buhoraho ubandike mu gitabo cy'ubugingo ubandikure mu gitabo cya Satani ubakire tugukomeye amashyi turabakiriye mu bwami dukorera bwami bw'Imana abamarayika nabo barabyishimiye turabakiriye turabinjije turabandikishije turabakumurikiye ubabyare bari byaremwe bishya shimwa himbazwa fukamirwa kuko uri Imana ishobora byose tubisabye Imana mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo twese tuvuge ngo amen muhaguruke mwebwe muhaguruke mwari mubikora mute bagukurikire sawa aha nura muri mbyo ashova shiri bari baba mugisha bari bitegura neza cyane mane baba mugisha aba nabantu bingenzi cyane dukomere Yesu amashi menshi cyane tera no twese duhaguruke twese duhaguruke tubwire ngo Yesu tugirire neza amen haleluya tugirire neza bwira Yesu atugirire neza pasi giye gusenga ngimana izimbaraga zikorera mubera zikomeza zidukoreremo
hano kuri umusozi wa Shorongi imana ntigasuzugurwe muhari imana nikabura icyubahiro ku musozi wa Shorongi muhari imbaraga zabera zikorera mubera zibaganze zibategeke kugira ngo icyubahiro cy'Uwiteka kije kigaragara abantu bajye bavuga ngo tuzasenga imana y'aba Pentecoste ikazi nabafite uburwayi aho urwaye aho babara uhakore tubasengere mu izina rya Yesu Mana uri data kandi uherekera kose wajyaga wiyerekana n'uyu mugoroba nawo tubonye kugira neza kwawe n'uyu mugoroba nawo tubonye iby'imbaraga ukoresha bera mu izina rya Yesu Kristo turagushimira imbaga y'abantu yakira ijambo turagushimira umubare w'abantu benshi bahisemo kwakira Yesu ngo abaruhure kandi abahe amahoro batura imitwaro yabo twirukanye Satani wagize abantu imbata twabimenye ko gukorera Satani birarusha biragora birimo amarira birimo ibyago byinshi kandi bigaherukwa no gupfa buheriheri bigaherukwa no kurimbuka ariko muri uyu mwanya reka imbaraga z'Imana zibatura imitima y'abantu zongere kuba batura ububata bw'icyaha n'urupfu twamagiriye ubusambanyi mu izina rya Yesu twamagiriye ubusinzi mu izina rya Yesu twirukanye inzangano n'inzika mu izina rya Yesu bohora imbohe kandi ukize abarwayi Satani ajya mugaza abantu akarara abahondagura bakarara abagenda bakarara mu marimbi bakarara biruka ku misozi bahanuke mu mikingo babuze amahoro twirukanye izo ndwara ziva ku badayimoni twirukanye indwara zituruka ku bakonikoni duhagaritse imbaraga z'amarozi mu izina rya Yesu abaje abarwaye nibabohoke nibabohoke nibakira indwara nibabe bazima turabitegetse mu izina rya Yesu ngo abantu baje basindagira baje basindagizwa baje bicara biruhutsa baje bavuga ngo icyamba gakira indwara nibatahari bazima kandi nibataye bashima bahindurira ubuhamya bahindurira ubuhamya bahindurira amagambo bashima izina ryawe urakoze Yesu tukongeye amashyi n'impundu nyinshi kuko kugira neza kwawe ntikurangira iteka ryose mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu amen.